mu by'ukuri nakubuzeho defo sinzi yakuremye icyo yarigamije inseko yawe kuri njye ni nk'urukingo rumwe rugabanya ububabare uri misi w'isi uri mwiyikamba ukwiye umudari karirimba mbara wongera ukansubirire nanjye kuza nakubwiye araza barongera ukansubirire babure narabikubwiye yewe mbese uramutse ujunditse amazi hari ijambo wavuga urya ururimi gushyika n'ururimi ntabwo ko wisetse ese waba wisetse ari wisetse waba wifite indirimbo yawe ukomeye umujana reka se nawe nkubwire unyumve nawe uko ushaka umbwire nawe uko ubyumva imana nibishaka izaduha tubane kuko ariyo yashatse kunkunda nkagukunda. What's up, Kigali, Rwanda? Komi, the teacher in the city, the vibe and the fiesta, the red and the Django, the dream and the struggle, the seeker in the story. Unyite Ruti Kanga, Ruti Janda, Rwema w'intwari, Mbarushi w'Imana, nge ndi Shongori baririmba mu ikotaniro nkaba Ruti kunashorwa amabuka abanzi banyita umuhungu umuhanga ku muhito nahize nabato ariko iyo mpuye n'abanyarwanda turahuza. Mbahaye ikaze mwese mwamaze kwinjira mu muryango mugari wa Arimba TV, mwese mwamaze gukanda subscribe kuri no murongo mugari kuri no channel yanyu ni channel y'abanyarwanda. Ariko kandi mbere yuko dutangira reka mbanze nkubwire ko niba uri gutegura ibirori, uri gutegura ubukwe, ufite anniversaire, ufite proposal ushaka gutungura umukunzi wawe, nta handi wabariza ibintu byerekeranye n'amafoto cyangwa se amavideo uretse muri Filize Photo Image bakorera Ikagugu neza kuri Rompwe ku muhanda werekeza kuri gare y'Ibatsinda, cyangwa se bahamagara kuri 081 31 32 cyangwa se uce kuri Instagram yabo n'ubundi bitwa Filize Photo Image bakora muri Filize Studio. Muri iki gitondo rero naramukanye n'abantu babiri, abo nta bandi ni umusore umaze kubica biracika ku mbuga nkoranyambaga, afite amazina ye yitwa ariko bamwise Jundika amazi. Aramukanye kandi buretse aramukanye kandi ni mukobwa mwiza w'ikizungerezi mukunda muri benshi, mwakunze muri benshi, uwo nta wundi yitwa Amanda. Mujama avuze ati ngewe rwose iyi Kigali ngomba kuyifata, kandi kuyifata ngomba guhera ku bakobwa beza barimo, ati nzabafata nifashije inanga yanjye. neza ashaka kuba na wa mugabo nabonye uri gutrendinga ngo baramubwiye ngo Kigali ngo utorabugura ngo amafaranga mu bishingwe ngo bimwe bakire babamene arazi Kigali arahiga umunsi wose inyuma y'ibipangu by'abakiri ngo asanga baramubeshyaga ahubwo nukuyahiga. Nese mu by'ukuri Jundika nge no kukura byonyine nibiri kunzira iriya video nakoreye challenge Jundika amazi rwose. Ubundi se muzima usanzwe witwa amazina yawe y'ababyeyi n'ay'umuziki cyangwa azahorana imihanda? Okay, no kuvuga ngo ayiwacu banyise nitwiringiye Imana Japhet. Hanyuma rero ayo mu muziki ni Janti Hatana. Janti Hatana. Janti sara abantu bitwa Janti. Janti Jedeo. Nkuko nanjye banyongereyeho Amanda. Kaho rero. Jundika rwose. Sasa mfite ikibazo. Uretse kuvuza bino bintu nanjye uraza kumba ariko mugerageza. None se iriya ndirimbo Jundika
ujya kuyitekereza ukayandika ni nawe wayiyandikiye indirimbo zawe zose ni iriya wenyine ufite afite indirimbo nyinshi cyane ariko Amanda mbere yuko umubaza ibibazo kuri iyo ndirimbo yabanjije ubundi akatubonye mbonye ndajya ngira n'indi mirongo buretse jundika ndagira ngo ubanze ukubita akaririmbo wakire n'abantu urumva abantu bagukunda nawe abanza kwakire wamukoreye challenge ewana bantu dukubite akaririmbo keza kajundika amazi Amanda ngira ngo uraza kwiyeranja oya banza jundika buryo utazicara gomboro Amanda mwegereza iyo mikoro mbese uramutse ujunditse amazi hari ijambo wavuga burya ururimi gushywa n'ururimi ntabwo ko wisetse ntabwo ko wisetse umujana ari bakose mbabara niyumvira jundika amazi byonyine ubu none amaze kubona ko sawundi muri nuza atari sawa ahubwo kujya ari kuryoherwa ongera nusekeje biragenda bite ko Amanda nashaka kwinjira jundika neza gereka mubwiye ibintu kanza nihangane none singureba kanza nihangane kayisa ndirimbira mbwira wowe okay ya akantu ka sikaburamo gashyiremo ntago ndihangana noneho mbese uramutse mbese uramutse ujunditse amazi hari ijambo wavuga burya ururimi gushywa n'urundi niyo mpamvu muhora mugiriga aravuga nawe ukavuga gusa umunyabwenge si ukabikora ngaho jundika amazi mu rugo rwawe jundika amazi mu kazi ukora jundika amazi iye sasa huyu amazi yo mu rugo se uyajundikiye mu rugo ajya ku kazi gute uyimukana ukavana mu rugo ukajundikira ku kazi gute ubona vuze ni mu rugo mu gihe uri mu rugo wenda umugabo niba aje gusagarira ntumusubize jundika amazi wenda niba uri mu kazi n'umubosi akakubwira nabi nabwo uyimusubiza jundika y'amazi nicyo kintu nagira ngo amazi gurude zibonye akazi oya niyo message kabisa nagira ngo nitangiye ntera abantu sasa mu rugo rwa kera bajyaga bavuga ngo terera agati mu ryinyo gutera agati mu ryinyo rwabaga bavuze ngo iki Amanda ndagukunda cyane uzi ikinyarwanda ku buryo numvaga ko baba bashaka kuvuga ufite agati wagakubise ku ryinyo ntabwo wavugana igiti mu kanwa ni ukwirengagiza ariko bure gutera agati mu ryinyo ni ukwirengagiza nyine mu kinyarwanda cyiza ni ukwirengagiza hanyuma jundika amazi byo ngo baramubwiye aterera agati mu ryinyo ariko kujundika amazi ni uguceceka nyine n'umunsi wavuga ntabwo wavuga arimo nta kintu ni ukuruca ukarumira yego none byo burundu iki kintu bajunze hari akantu bajunze abakobwa babyina gutya inyambo hari akantu bashyira mu kanwa kugira ngo bagomeze baseka niba ari agaki jundika amazi rero twagiye ni sirenge zigishego ariko wapi nagishego kirimo ako rero umenye utari kubyo ese ubundi wa mugani jundika arya ngo witwa ngo nzabyizirikaho witwa ngo Janti hatana Janti hatana umeze neza yego ni sawa kabisa ndashima Imana amakuru yawe ku isaha ye ewana ariko ikibazo ntibara ntago ibarase
ariko abasitari bavuka buri munsi jundika wawe rwose isaha dore paseri iriho ntabwo ujya ufunga gusa ntiyanyuramo hano ufunze se ugomba nyine kugenda ivuga ni ukugira ngo aremererwe n'ibirombe igomba kugenda ivuga kabisa nkumva ko wambaye isaha bakugurira ibirombe nuko ngo bazaguca utaha hehe utaha Norvège niho twitaye ba Norvège mba Norvège kubyibajeho cyane wapi nagaromba Norvège ataha y'abakire nese ubusanzwe uvuka he Judika ubusanzwe mvuka mu karere ka Bugesera hano hakurya Nyamata se muhe murenge oya mu kuruhuha no navukiye hano hakurya nta nubwo ari kure ni hafi ya Kigali abita kuruhuha no navukiye ariko nabwo so nakurikiye nakuri mu karere ka Nyanza uko twimukiye mu karere ka Nyanza afite imyaka 4 urumva nari umwana w'umudugo nava ko mu rugo nyirizina kari Nyanza bundi Nyanza ya Butare ya Butare mu majyepfo kwa Nzovu neza ariko ese Amanda akantu ko kuvuga Nzovu uzagashaka kugahindura akantu ka Nzovu ngo ni kamwe mu bintu bigoye kabisa muri no misi yitwa Muzehe Bahizi Nzovu hari ukuntu bitarimo gusawundinga neza muri no misi yego kwa Bahizi Venuste yego byashoboka Nyanza buriye kandi abantu bavuka epfira baba bafite ubwenge yego hanyuma rero Jundika yego papa uri kumwe n'umukobwa mwiza w'inkumi ngo waje gutereta rwose ngo abakobwa b'Ikigali ugomba kubafata ngiye kumukubita umutomo wo mu ndirimbo ufite hano nadasinzira ndamenya ko ikintu bacuranyira kigasinziruza icyo ari cyo ni iki ni ingona mbo ingona buri uravugiriza kiyongiye gasinzira ubwo nanjye urashaka wowe uraryoherwa n'amarangamutima nubwo uri kumureba Jundika gasekeje ariko uravana wa mukunzi usanga narabaye kinya nta kimfataza siko n'inshinge zo kwa muganga kugira zimfate bigorana basi hangane wowe yarakwemeza ndijijije ndaje nkwemeza ako se Jundika tutarava no kuri iyo ndirimbo igitekerezo cyo kwandika Jundika cyavuye he cyaturutse kuki kugira ngo uvuge ati ngiye ngomba kujundikisha abantu amazi abanyarwanda mujundika amazi cyaturutse kwehe ku cyo gitekerezo cyane kuvuga ngo jewe mwegereza kamikoro ntari maze iminsi ndeba nyine hanze abantu hanze noneho bitewe n'ubuzima nakuriyemo n'ibyo mbona hanze ndavuga nuko biri kose nk'umuhanzi kandi umuhanzi afite impano ngiye kwandika indirimbo noneho mbwira abantu nimba umuntu ubona ko mugiye gusagayenana mugiye gutongana ubucece noneho shaka suye nyisese shaka ijambo nabinyuzamo rigizanye kugira ngo rigororotse kabisa rigororotse ryiza yego rijimije sanga nayo ndiretse kubwira abantu kugira ngo bagire gute bajundika amazi urabwira abantu reka mbajundikisha amazi mujundika amazi kabisa mwere kuvuga byibura basi hanyuma uravuga ati mu rugo rwawe hera hano ngo mu rugo rwawe hariya niho hera jundika amazi mu rugo rwawe burya ururimi rwoshwa n'urundi ndashaka kugaruka ukaririmba utari gucuranga twumve hari ukuntu ijwi ryawe abantu bagira ngo uri kubyikoresha niba ubikora nkana oya karirimbe utari gucuranga muhereze mikoro buriya ubwo ndirimba n'ubundi buriya buryo niko ushaka nyine uburyo ukaririmba akifata gutya ikurimba rega n'ukurimba bafata kurimba rega ni twagiye zamura gutya kabisa aho dore bose mbese uramutse ujunditse amazi hari ijambo uwavuga burya ururimi rwoshywa n'urundi niyo mpamvu muhora mugirika aravuga
nawe ukavuga gusa umunyabwenge si ukabikora ngaho jundika amazi jundika amazi mu rugo rwawe narese ngo niyo mpamvu ngo muhora mugirika kugirika no kugira mudiriga niyo mpamvu muhora mwirukanka hasi hejuru wana nuko n'amazi muba mwaje niyo mpamvu muhora mudiriga aravuga nawe ukavuga gusa umunyabwenge si uko abikora jundika amazi jundika amazi mu rugo rwa jundika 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 amazi jundika amazi jundika jundika nubashye abanyamuziki imbavu zanjye nubashye abanyamuziki noneho sasa rero sa nk'ufatira nkwereka ukuntu yabikoraga harya sa nkwe iye nyine uko iye ubwiye biba bishatse iye bigufasha iki iye ubwo bigufasha iki yuvuze ngo iye ufata umurongo nyine wa nyawo no gufata umurongo wa nyawo wa nyawo iye mbese uramutse ujunditse amazi yangaho ndajya ntitira nk'uko ugenda gutya iye unyaganyagamo iye ubwo urabanza uvuge ngo iye mbese uramutse ujunditse amazi hari ijambo wavuga burya ururimi rwoshywa n'urundi niyo mpamvu muhora mudiriga aravuga nawe ukavuga gusa umunyabwenge si uko abikora jundika amazi jundika amazi jundika mu rugo rwawe jundika amazi mu kazi ukora jundika amazi jundika umva noneho ndagira ngo nkwisabire noneho ushaka kandi karimbo wenda k'urukundo twemeranyije ko ugiye gufata abakobwa b'i Kigali ibintu bya jundika nyuma yo kubajundikisha amazi nawe uzafata umuntu umujundikisha amazi agukunde byanze bikunze ndashaka kubitera karimbo keza k'umutoma ewana ku buryo ahita avuga ati burya jundika nijundika kabisa n'umuhanzi wa danje wagiye ujya gushyira kahe iye mu by'ukuri nakubuzeho defo sinzi yakuremye icyo yarigamije inseko yawe kuri njye ni nk'urukingo rumwe rugabanya ububabare you know uri misi w'isi ukwiriye ikamba ukwiriye umudari akaririmba mbara wongera ukansubiriremo hagiye gushya twagiye gasubiramo ako kantu subiramo ako kantu konyine kabisa ugatontomore neza mu by'ukuri nakubuzeho defo sinzi yakuremye icyo yarigamije inseko yawe kuri njye ni nk'urukingo rumwe rugabanya ububabare you know uri misi w'isi ukwiriye ikamba ukwiye umudari oh my god thank you uri
w'isi ukwikamba ukwiye umudari. indirimbo mana mureba ari indirimbo niyo nziza kurusha ni ukuri kw'Imana indirimbo ni nziza ahubwo ikibazo aya manota 87 kw'ijana. none se Jundika kubera iki ubu turi ngiye kakarimbo ni keza pe kandi uretse wenda n'ukuntu wenda niriya ndirimbo ya mbere abantu bavuze ngo Jundika ndibumve ngiyo nurayiririmba ntabwo urayiririmba nta nubwo inazo iri mu ikayi mu nyandiko gutya ntabwo waretse se hashize umuntu dutera inkunga ku buryo ndimba nanjye nyifitemo RNB ufitemo nanjye nkayigiramo RNB kugiramo RNB no kugira gute RNB si ubwo ngubwo hari cyangwa mbigomba gusomera babarira Jundika abanye akantu ufite aho kantu bayita iyo bayita Clé de Sol ya ndayifata sha urayifata Clé de Sol afite tatuwaje ya Clé de Sol ubu gitari turi kumwe turadirika yego mujya kudirika hano mfite gitari tagira ngo imiziki ntago umuziki ndawukunda papa none se Jundika nari mvuze uretse wenda ko abantu bafite ukuntu babyumva cyane bakabifata nk'ikintu cyo gusetsa cyane ariko ntago muri uru Rwanda hari aba star benshi tuzi batazi gufata gitari ngo babe bacuranga nge ryo kintu cyambere nagushimira kwanza ariko kumenya gucuranga icyarimwe ukanaririmba abantu ntibafite ngo babikerese cyangwa ngo babice amazi babifate nk'ibintu biraho ngo bagufate nk'umuntu udafite agaciro ngenda gushimira nanagutera courage uretse no mu ndirimbo yawe Jundika amazi wenda ku muntu ubyumva aravuga ngo nukujundika amazi akumva ukana kagera mu kigare ariko usesenguye ukumva iyi ndirimbo ifite ubutumwa ifite ubutumwa niba ufite umugabo yiva ngo nawe uvuge nabyo ejo bundi ntuza uwitwa Yakamwana yapfuye na Dusabe avuga ati Dusabe ndavuga nawe ukavuga Dusabe yaza kubimenya akajundika amazi bari kubana ni nabyo ya mpano yapfuye ni nabyo babakiri kumwe ni nabyo ya mpano yapfuye n'umugore we ya mpano avuga ati avugira hejuru ndavuga nawe akavuga ndavuga nawe akavuga nta gaceceka aho aravugira hejuru ati ya ubwo Jundika amazi avuga ati Jundika amazi wa mugore we nawe wa mugabo we Jundika amazi kugira ngo urugo rwawe rubashe gutera imbere urugo rwawe rubashe kugira aho ruva naho rugera umuryango wawe ubashe kugira aho uva naho ugera akarimbo ka kabiri rero ni igihamya cyuko Jundika amazi cyangwa se Hatana Gentil Hatana uri umuhanzi kandi ndagushimira ahubwo kubera iki ikibazo ariko agabanyemo akantu ko ngo cyangwa aragahita kaza hano muri gitari cyangwa ni umwihariko wawe kugira ngo bafate niyo waruzi yuko hari umuhanzi ubuzi kuririmba yaririmba live bikamunanira agasara rakanirwa kandi twaramubonaga yaragiye kuri codinga indirimbo ye tukumva niwe muntu ufite ijwi ryiza kuko baba beditinze amajwi bayagoroye ariko nkanjye urumva ndamutse ngiye noneho kuri sound A1 ndaza kwiyumva ikiganiro hito cya prodinga ndaza kwiyumva numve ko bivamo naho nanjye ibyo kuririmba imirongo ndayifite hoye nawe buryo suri umuhanzi imirongo ndayifite uretse ko hari ibintu ubona nyine ufite ubushobozi nanjye naba mfite indirimbo izimana none se Jundika nge ikibazo mbaza kubera iki ako karirimba ari gato niko kareshya cyangwa hari n'ibindi byinshi hari ibindi byinshi nakanyuriyemo iyo ngiyi ya kabiri ngo ya miss wapi na kwingana ni yose ni indirimbo dushyira agace ka kabiri kayo twumve akabiri wumve kugira ngo twumve nge indirimbo ni nziza pe zinariziritse kuryanjye kambaro kamakurimba bwiza budakurikirwa uw'umutima wimitse sheri ndakumenyesha ko na satani ntacyazatwarira ipfundo ritanagishijwe urukundo rumwe rukomeye nk'inyundo sheri ngaho akiri ikiganza
twibanire nta rubanza kuko naguhaye ikibanza mu mutima wagukunze sheri mu by'ukuri tagiye twagiye mu by'ukuri nakubuzeho defo sinzi yakuremye icyo yarigamije inseko yawe kuri njye ni nk'urukingo rumwe rugabanya ububabare you know uri misi w'isi uri mwiyikamba ukwiye umudari uri misi w'isi ukwiye umwikamba ukwiye umudari uri misi w'isi ukwiriye ikamba ukwiye umudari. Yeah, it's alright. Oh my god. urakoze kumuza n'uyu Oh my god. Oh my god. umutima wanjye usigira urukundo. Oh my god. Bamwita Manda. Ndumva ahitamo umukunzi. Bamwita Manda. Wavuze harya ngo dutangira wavuze ngo ni indirimbo ngo aragucurangira ngo usinzire ngo uri iki? Ngo ntabwo uri ingurube. Ntabwo uri ingona. Izina ry'Imana. Amanda, ndagira ngo nkubaze ukurikije uko wari usanzwe wumva bavuga Jundika Amazi nuko umaze kumubona kano kanya. Iyi ndimba Jundika Amazi narayumvise irarangira. Iyihe ya indi ya Jundika? Narayumvise irarangira. Bura mfite na challenge zawe ebyiri haranakoze za Jundika. Yego. Kuri TikTok nitwa Amanda 5G Network. Yego. Wow. Urumva rero mpise nanakubona live ndagukunze nkunze ibihangano byawe nawe ubwo ndagukunze kuko mba mbona ubikora nk'uwahawe n'Imana yo kubikora ariko nawe ugahita ubishyiramo akantu ko kuvuga ngo ni wo mwuga nzakora. Yego. Sibyo? Hanyuma nyine ndagira ngo nkubaze mbere yuko ubona wamubonaga nk'umuhanzi cyangwa wamufataga indirimbo bwa mbere nyumva. Yego. Narascrollinze kuri TikTok numva ngo Jundika Amazi ndavuga ati siko none uyu muhanzi avutse mbanza kubyibazaho yongera ndagarura mu rugo rwawe Jundika Amazi buryo umunyabwenge none ngo umunyabwenge si uko abikora. Yego. Numva ukivanga umunyabwenge si uko abikora ndakomeza ndayumviriza ndayikunda ndavuga ati burasi nyankora challenge indirimbo ntazi kuyiririmba neza ngo iyo challenge nyikore neza ntago ngenda ngo nifatiremo nceceke mvuga ubutepfu uburi nako ndayumva nkakora challenge nyumva neza kandi iminwe ijyanye n'indirimbo. Yego. Ko nahise nkumenya se. Yego. Hanyuma Jundika Ubundi nje man iyo umuntu nkomye nyine ndemera tu iyo umuntu nkomye ndemera ndagira nkubwire kano kanya ntiwongere kwita ku bantu baguca intege sibyo ibyo ari byose wenda hari amagambo menshi wagiye ubwirwa n'abantu bakubwira ngo ntago ushoboye bakubwira baturi umusazi uyateye yaturutse he ariko ngiye nkurikije mfite ugutwi kumva umuziki kandi mfite n'ugutwi kureba umuntu ufite impano urabishoboye kandi uzabikora bino bintu uzabikora. Bantu mukunda Arimba TV, bantu mudukurikira ndabizi hari abadiaspora benshi mfite abantu abadiaspora benshi badukunda badukurikira ndagira ngo mbabwire ko uyu Jundika Amazi ari mu biganza byanyu muramutse mubonye mubashije kubona icyo ngende kumubonamo. Jundika Amazi ndabizi neza ku rwego ariho hano hari abahanzi bo muri kino gihugu bakomakomeye bazifuza gukorana nawe. Ibi bintu ndabikubwiye hano muri iki gihugu hari abantu bazifuza gukorana nawe kandi uzayibona. Nanjye twakoranye indirimbo ko naririmbye. Hoya atari ibi ngibi byoroheje hari amakampani akomeye muri iki gihugu agiye gukorana nawe. Hari ibigo bikomeye muri iki gihugu bigiye kugutumira wowe. Ikintu cya mbere ngiye kugusaba uri kumva ikintu cya mbere ngiye kugusaba ube serious mu bintu byawe numva wowe utuze
ubundi buriya kuntu umuntu aremye ikintu uhaye umwanya mu buzima bwawe ikintu uhanze amaso ukagishyiraho umutima n'ubwenge bwawe kikujyamo kandi byanze bikunze bitinze bishyire kera kirakugarukira. Wowe niba uvuze ngo ngiye muziki ntutekereze ikiyede ubuzima bw'Ikigali bwukarange utekereze ibindi bintu, we shyira umutima ku muziki, gitaru yumva yicurange fresh, urumva? I promise hari aba producer bakomeye muri kino gihugu nizere ko barimo kukubona, hari abakire muri kino gihugu nizere ko bari kukubona, kandi binkubwiye umwaka utayigiye nk'iki ngiki tuzongera duhore tuganire. Nakunda indirimbo zitari hip hop, wowe indirimbo zawe uranaririmba umuntu akumva ibyo uvuga. Yego Jundika, ndagira ngo twihute cyane dushyira kandi karirimbo wavuze ngo ntago uri bwemere. Nemejwe n'indi ya Miss. Mushyira kandi karirimbo ka kabiri. No kurusha Jundika. Ujye gushyira yitwa gute? Nindi nayo Yego. Ndarimba Akarofuro. Akarefuro. Yego. Yego. Watangiye se ugatero kayo ka mbere ugahita winjira no muri rofure. Indi nise ndamutse nkubuze. Yego twagiye. Ndamutse nkubuze najya kundi mubumbe kugira ngo ndebe niba ariho wimukiye, ugenda muri nge kurusha amaraso, utuye muri nge bimwe by'umutima. Ndamutse nkubuze najya kundi mubumbe kugira ngo ndebe niba ariho wimukiye, ugenda muri njye kurusha amaraso, utuye muri njyewe bimwe by'umutima. Nakarafuro kawe ndamutse nkubuze najya kundi ubwo ntava ku isi nkajya kuri Mercury cyangwa nkajya kuri Venus kugenda muri nge kugenda kuki umuje n'uyu muntu uzi ko nta mukunzi mfite buragira ngo uriya amarangamutima yanjye ariko banyarwandakazi nshuti bakunzi mwumva kandi mukoresha ururimi rw'ikinyarwanda, ndavuga abarundi, ndavuga abanyamurenge, ndavuga abanyarwanda ba muri Uganda, muri diaspora, abakongomani, abantu muba muri Canada, abantu muba muri USA, abantu muba ku mugabane w'i Burayi, abantu mubi ibwota amasimbi mwese muri kumva uko mwumvaga Jundika Amazi cyangwa se Gentil Hatana nuko muri kumubona kano kanya kuri Arimba TV. Ibyo bintu bihuye, ndagira ngo mbasabe niba warigeze gufata Jundika Amazi ukamugira ukuntu muca amazi, usaba imbabazi Imana, upfuka musaba imbabazi Imana, kuko uyu mujene afite talent, afite impano, afite ibintu bimurimo, afite ingeni y'ubuhanzi, afite inganzo, apana bya bindi baza bababwira ngo nkwenkwenkwe. Uyu mujene afite impano byonyine, uburyo atondekamo amagambo, uburyo ariko uri kubyumva ati ndamutse nkubuze najya ku wundi mubumbe ngo ndebe ahantu wimukiye waba waragiye. Atandukanye, urumva utuye muri wowe kuko ngo utuye muri njyewe ngo ungendamo nkuko amaraso atemba mu we. Ye baba abahanzi, ye baba abanyamuziki, ye baba abavanganzo, nimuze mwumva umuhanzi hano. Ndamutse nkubuze najya kundi mubumbe kugira ngo ndebe niba ariho wimukiye, ugenda muri nge kurusha amaraso, utuye muri njyewe bimwe by'umutima. Ndamutse nkubuze najya kundi mubumbe kugira ngo ndebe niba ariho wimukiye, ugenda muri nge kurusha amaraso, utuye muri nge bimwe by'umutima. Ndamutse nkubuze najya kundi mubumbe ngo ndebe niba ariho wimukiye, ugenda muri nge kurusha amaraso, utuye muri nge
bimwe by'umutima. Agatero ka kabiri kavuga ngo iki? Agatero ka mbere kavuga ngo iki? Wamukunze se? Wamukunze kandi? Ufite umukunzi Jundika? Ufite umukunzi? Sezera nigendere. Nta mukunzi ufite? Ayiwe. Umva Jundika, none se waba hari uturimbo twa gakondo twaturi tw'abasaza ba kera uzi gucuranga? Kubera ko uburyo ucurangamo amande tonde. Babarangende umutima wanjye uko urimo uragenda uca numva. Wenda ujya kumushyiraho akarimbo kamwe ka kera kubera ko inganzo yawe uburyo imeze itandukanye n'iz'abubu buryo nyine bacurangamo. Urumva? Numvise nyine ufitemo ikintu cy'icyanga cyaba abasaza ba nkuru nziza ba Makanyaga Abduru babasaza ba kera. Ufitemo akantu nyine k'ubusigisigi bwabo. Ndagira ngo umushyiraho akarimbo kamujya kumucurangira kahe ka kera. Muhorakeye dusoza ese nkubwire ikishenge se nkugire ntenyabusa kuki se ntagukunda kandi narakubonye reka se nawe nkubwire unyumve nawe uko ushaka umbwire nawe uko ubyumva Imana nibishaka izaduha tubane kuko ariyo yashatse kunkunda nkagukunda kuko ariyo unkunda nkagukunda. Bamwita Jundika Amazi ariko we yitwa Gentil Hatana. Impamvu yise Gentil Hatana ntago yayitubwiye ariko ngiye abanje kuyimbwiraho mu gikari imbere ya kamera. Avuga ko yagerageje gukora umuziki ariko abura umuntu wamufasha. Aravuga ati nta mpamvu nje nzahatana ndwanisha impano yanjye kugera imiryango y'abumva umuziki ndetse n'imbuga zicuruza umuziki zimpaye umwanya zikanyumva. Nyuma yo kumuha hostinga cyangwa se nyuma yo kumuganiriza ndumwe mu bahamya ko uyu mujene ari umuhanga ndetse n'undi wese ushobora kuba yaratekereje kumufeka cyangwa se kutamuha agaciro akwiye kumwumva. Amanda numwe mu bamutekerezaga gutyo ariko numwe mu batumye yumva ashatse gukundana ashatse kumva hari umuntu yagira nayo mukunzi. Ndagira ngo mbabwire ko mumuhaye umwanya mukamuha stage uyu mujene arashoboye. Yasusurutsa abantu benshi. Arashoboye. Yanakubita stage za danje. Arashoboye umujene. Hari ibintu bya danje yakora. Bro, wicika intege. Amanda, tugana ku musozo nicyo wabwira abantu cyane cyane ukurikije ibyo ubona kuno mujene? Ikintu nababwira abantu badukurikiranye nanjye ndimo nubwo turi kumwe hano live. Yego. Ngiye kuri njyewe ntago narinzi ko ufite ubuhanga bungana gutya ugeze kuri uru rwego. Yego. Nakubwiye ko naguhaye amanota 87%. Kuki wamukase 13? 13. 13 impamvu nta muntu uzuza 100% kujuje 100%. Baruzuza. Nawe hari ibyo utara none se ndirimbo zose agiye azindirimbira uduce. Nukugutera amatsiko. Ayo manota rero ari kubura twongera gura arije wenda tuzahura umwanya uhagije ukaziririmba turi babiri nkagutumira ati ngiye ngwino nsusurutse mfite umukunzi umunsi nabonye umukunzi zaguhamagara uzundirimbe kuko ngewe utumye ngira umutima nkumva agenda karanyisha uburyo ndi singwa. Ariko nyine abantu badukurikirana icyo nababwira ko uyu muhungu nanjye mbonye ari umuhanga. Nanjye ndi mu bantu bakunda umuziki. Yego. Yaba hip hop ingoma yanda yumva nkayimanuka neza ariko n'izi ndirimbo ziwe zituje ziri mu rukundo amaganya cyangwa kuba ntagara amaganya n'ubunganya yuko nta mukunzi mfite. Ntakarimbo wabona hafi aho ngaho ntakarimbo wabona hafi aho ngaho kamuhumuriza nubwo adafite umukunzi ariko ejo ashobora muri freestyle kwanza umuhanzi ubundi kugira ngo basuzume niba uri umuhanga. Uyu mukobwa uramuririmbiye ahita yumva afite icyo cyuko nta mukunzi afite ariko shaka uburyo umukorera akantu kamuhumuriza nubwo nta mukunzi afite kano kanya ariko n'isaha itaragera shaka akantu kubitira ukestare neza kabisa ariko kamubwira ati urwo rukundo mfite ruguhindaganamo
humura. Iye ururema yarabigennye buri muntu agomba kugira uwe rurema yarabyanditse buri muntu agomba kugira iwe ikimenyimenyi muri Edeni Adamu yamuhaye Eva n'ikimenyimenyi muri Edeni Adamu yamuhaye Eva. None nawe Amanda komera wihangayika, azaza umukunzi abagabo ndabaciza azaza. Udasohoka mu kiganiro nk'aba bagabo utagenda. Banyarwandakazi namwe mwumva kandi mukoresha ururimi rw'ikinyarwanda, abanyamurenge barundi ba diaspora, mwabonye Amanda, mwakunze Jundika Amazi, nizere ko hari ukuntu muhise mugira ibintu mutekereza. Uyu mujene arashoboye man, ni byinshi twavuga ariko bro nje nemeye, nawe niba wemeye ubyandike muri comment, cyangwa se niba hari ikintu wumva ushaka, cyangwa se hari ikintu umutima wakubwiye, niba hari ikintu umutima wakubwiye muri kano kanya, don't hesitate to contact us. Nimero yanjye cyangwa se uravuga iyawe, yego nta kibazo, vuga nimero yawe. Niba wumva hari ikintu ushaka, niba hari ikintu umutima wakubwiye kano kanya, 078 07 arayibagiwe gatatu nkoresha Tigo gene 073 9 6 0 50 49 yego niyo nkoresha. Iba muri Airtel Money, yego rwose irimo cyane. Ibaruye kuyahe mazina? Kuyanye Twiringiyimana Japhet. Twiringiyimana Japhet. Niba waramubonye ukumva hari ukuntu ugizemo akantu ko kumuca amazi, ukumva kano kanya muri iki kiganiro hari ukuntu akwemeje, ibyo umwama gutegeka abari byo ukora. Nge nitwa Alexis Mbarusha, nkorera kuri Rimba TV. Ndagushimiye wowe abanye natwe muri iki kiganiro, ukabugeze kuri no munota. Amahoro y'Imana akomeza abane nawe. Gusa Jundika uzava umuntu wa danger man. Yego uzava umuntu wa danger.